Alright, kabisa, rika nisere kwa umezunza chana ahumuri hajiye hatantu kenye mbaezi kaze kuri platform kabisa ashenye ya YouTube ya Ishoti. Bantu turi ku kibuga cy'imyitozo rero hano kuri eto abanyamakuru ba Ange Sport warangije kuri imyitozo. Niyo mpamvu mise nata ku muntu bita bamwitante maestro bamwitante yebawe. Uri imfura cyane uyu mugabo ni imfura nge ndamukunda cyane kabisa. Ndakwakiriye bwana Umunyamakuru. Urakoze cyane. Urakoze cyane kabisa urakoze cyane. Teacher ariko izina teacher uzambira hano ari kuye. Teacher se? Urumva izina teacher nyari mu bazagenda bisonje gakeke. Uyu mugabo yise ngo president uyu ni nyuma. Yes, president. Ariko azasobanura hano yite president. So ndabarasa ndagira ngo tugendane mu murangi mito. Niwe muswa tugira mu banyamakuru ba sport. Ntazi umupira. Ndabarasa. Niwe muswa mugira. Oya ndabarasa ni muzima. Ariko se yarige cyangwa usufirwa fasinzi kwabikora anagura duhereza umwanzuro ufatika kandi mu gukuri Rayon Sport ivuga ko amatike amazi kujya muri systeme iyi case wibonute nubona ko ishobora kongera kavamo case iremere cyane kushuko byari bimeze ya ariko ngiyewe uko bimeze nge mbona nta case irimo ahangaha ikipe ya Rayon Sport iyo yamaze kumenyeshwa yuko umukino uzaba ku itariki 16/19 z'ukwezi kwa 10 yabimenyeshijwe ku itariki 6/6 z'ukwezi kwa 9 ukwezi kurashize ukwezi gushize Rayon Sport imenyeshejwe yuko izakina uyu mukino ikipe ya APR nayo yarabimenyeshejwe iyo yanditse ibisaba burya mu gusaba mu kwemererwa cyangwa se kuba wakangirwa ntabwo gusaba ari itegeko kandi ndagira ngo niba ntabeshye president wa APR bari muri board ya Rwanda Premier League uyu mwanzuro ufatwa fixtures ijya kwa updatingwa yarahari hari fixtures ziri updated narebye nsanga Rayon Sport APR n'ikipe ya Gasogi biri kuri day 6 cyangwa se bagombaga gukina ku munsi wa gatandatu ubwo urumva neza yuko rero ukwezi kurashize APR ibizi neza ko izakina na Rayon Sport ukwezi kurashize Rayon Sport ibizi neza yuko igomba gukina na APR ko bagomba gukina ku itariki 16/6 kuba uko kwezi gushize na president wa APR ari muri body y'abantu bafashe iyo myanzuro nge ndumva biri kugeza amaginga Rayon Sport igomba gutegura ibintu byayo yitegura umukino wa APR kuko kugeza amaginga ngaya nta bintu birava muri Rwanda Premier League bisobanura cyangwa se bihakana ko uyu mukino utazaba ndumva nta deba zikuye kubaho ndumva nta kintu gikuye kugira ngo cy'abantu bakomeza kugutitingaho bavuga bati Rayon Sport yamaze gushyira nibyo yamaze gushyira amatike muri system abantu baguza amatike cyangwa baguza amatike none umwanzuro ugasoka kuri negative favorites equipe ya APR nyine ubwo Rayon Sport ikabivuyemo ibi bintu nibyateza conflict none ugasangara iratangiteje ibintu bye birego n'ibiki bafite ubukene ibintu byose ari gukora biri gusa amafaranga imyitozo yakose nta amafaranga so nekeza ko bubateguye umukino ube cyabari igihombo none gikabije sinzi kugira njya cyabari igihombo gikomeye cyane ariko ikibazo nyi sinagishyira kuri Rayon Sport sinagishyira kuri APR ikibazo nagishyira kuri Rwanda Premier League kuko ni ireberera uyu mupira wacu Rwanda Premier League niyo yagakwiye kubikora nimba ibi bintu bimaze kuba harabura iminsi 11 kugira umukino ube baramutse rero bavuze ngo uyu mukino ugasanga bagiye gutanga cyangwa se bagiye gutangaza ikindi gihe umukino uzabera cyangwa bakavuga ngo ntuzaba Rayon Sport yo kugenzura amaginga yangaya nta kintu kimwe kikumira cyo gukomeza gutegura match yayo na APR biramutse bitabaye ibihombo bishobora kuba byabazwa Rwanda Premier League ibihombo byaba kuri uyu mukino saga zose zishobora kuza kuri uyu mukino ibintu byose byabazwa Premier League ntabwo nge naba nkiyita yuko iri kureberera inyungu z'umupira ahubwo yabiri guteza ibibazo mu mupira neza cyane abafaranga uza neza cyane ngiye ndavuga niba Rwanda Premier League mu byukuri igomba gufasha abana b'abanyamuryango kugira ngo babe neza cyane none ikipe ya nakenye ugomba uyifavoreza ariko tica kugeza amaginga yangaya ikintu kiriho ni kimwe kugeza amaginga yangaya Rwanda Premier League yagakwiriye kuba yaramaze gushyiraho umuco kuri ibi bintu kugira ngo APR yicare iziko igomba gutegura Rayon kugira Rayon Sport yicare izi kugiye gutegura APR cyangwa se APR yicare iziko igiye gutegura
Gasogi United ibikaba clear kuko kugeza amaginga ngaya derby urabizi neza derby ni umukino utegurwa igihe kinini Rayon Sports atangiye gutegura derby kuri match ya Gasogi kuri stade amahoro urabyibuka bagiye gukina n'ikipe ya bagiye gukina n'ikipe ya Rutsiro bari gutegura derby Rayon Sports ejo bundi yakinye na Mukura iri gutegura derby Rayon Sports ntabwo yigeze ahagarika imyitozo nkandi makipe ngo agiye kuruhuka irimo irategura derby barimo banategura umukino n'ikipe ya police kuri wa gatandatu bari gutegura derby ibyo byose rero ni dépenses n'amafaranga bari gutanga mu gihe andi makipe yatanze ikiruko kubakinnyi Rayon Sports bakinnyi bakomeje gukura uretse bagiye mu makipe nationale urumva rero yuko ikintu gikene wahangaha Rwanda Premier League ni bishyireho umucyo ibintu bimenyekana kirikare cyangwa se kandi baze bagira iki bafasha umuntu uri gutaza kugwa hasi ugeze amaginga ngaya ngewe mbona yuko ibintu birasobanutse muri ko gusobanuka mvuga hari fixtures zatanzwe ziri updated na Rwanda Premier League yarazitanze zimaze kwezi zihari APR azizi Rayon Sports irazizi kugeza ku ikipe Rutsiro nizo zose za Marine byose zirabizi ntabwo rero numva yuko Rayon Sports yo yagakwiye kujya kuri yo pressure nica ritegura ibintu byayo niba yimenyesha ibindi igihe cyararenze izabiri miraringa APR nayo sinumva impamvu ibintu bimaze kwezi izi iri kujya kwirekara mu ngubo n'ikindi kandi iyo APR imaze kwezi ibyo bintu byose bizi kandi na president wayo ari mu bantu bagize gute bari muri yo board yaje gufatwa iyo myanzu kandi kuko yarari ni ari muri board kariyo mpamvu bareyo bavuga ko muri spoon APR n'ubundi nabo bicaye muri vuga ngo nibo byibukaniza arimo chairman wa APR akazamo Juvenal akazamo president wa wa gorira nyine nyiri gorira akazamo na president wa w'ikipe ya Bugesera abo ngabo nibo bari muri board ya bari muri board ya Rwanda Premier League eh gahije bari mu bantu bafata ibyemezo muri Rwanda Premier League urumva rero yuko kuba yarabizi kuba ari mu bantu bafashe ibyo byemezo cyangwa se kuba ari mu bantu bari mu nama ya updatinga ibi ngibi ya updatinga nyine izi features ndumva sinzi njye impamvu ibyo byose Premier League no ku uyu muvandimwe rwose avuga ko ibijyanye no gupanga features atari ibyapa ibi ngo nibyo muri Ferwa oya eh ahubwo ni Rwanda Premier League nari Rwanda Premier League niyo nibyayo ahubwo avuga ko izi matches z'amavubi kwa barashize mu kino gitamoro cyose ngo matches za 19 ati nagari ubayipanze ni Ferwa fa Ferwafa yo ikikora ahubwo niki tuma hazamo Ferwafa ikikora urabona rukuntu fixtures ziza zipanze bo bakaba bavuga ngo amavubi azajya mu mwiherero buri cyumweru ahubwo bagahita bayaza nta buri byumweru bibiri bigatuma hari match y'ikirarane iboneka gusa ikindi kintu nge nabonye kiri gutuma APR gusaba ibi ngibi kugira idakina derby ne APR urebye parikuru muri iyi minsi ishize nko mu mikino itanu na APR uribuze gusanga itari twaye neza kariba rero kavuga twebwe tugiye gukina na Rayon Sports tutari mu bihe byiza Rayon Sports ni dutsinde kuri derby ibintu biraba bibi cyane kurushaho nange ndi umuyobozi wa equipe nagashatse ko ibyo bintu bitambaho ariko kubw'amategeko ibyo bintu ntabwo kubishaka ntibivuze ko biba urumva rero ibi bintu Rwanda Premier League ni bigire clear ni rebe uburyo ibintu iribuze kubishyira mu murongo ni rebe uburyo biza kubishyira mu buryo ibintu byumvikane uve mu nzira turangiza duhumuza ibyemezo biramutse bisohotse bifavorize equipe ya Pirwo nyine bavuga ko Rayon Sports agomba gukina iyi match ibintu wabyakira gute njewe ubyiteze njewe dore wowe witeze iki ubundi njewe nk'umunyamakuru njye nk'umunyamakuru njye kugeza amaginga yangaya hari fixtures zihari niyo ngiye kuvuga matches zizaba ngendera kuri izo fixtures ubwo nibara iyo match imwe nira mukitabaye ubwo byose bahita bagira ute barabiseza se ubwo ni byose nyine bati bahindura kandi bagoma ngo gukina utsira ibaga kushya imyaka no kuvuga ngo ikintu kiri buze kuba nibahindura niba babagiye guhindura fixtures ubwo bahita bizindura zose kuko ubwo ni cyo kintu gishobora kuba ngo biteza abantu kandi ubwo baramutse bavuze guhindura ubwo bahindura byose ariko biramutse bitabaye njyewe nta ruhande na rumwe mpagazeho gusa njyewe nk'umunyamakuru wowe ngo wasabe wowe wakifuje nk'iki ari nka ufata ibyo derby nibe derby navuzwe n'iki kuba derby nibe ndabizi ko mwese mwishaka derby nibe ku itariki 19 muri stade amahoro twicaye kugasa ku isaha nk'izi ngizi derby bibe amakipe bitegura bijoise kiteguramo n'iyi match ya APR ko ivuga ijya kugura abakinnyi yavugaga yuko naye amafaranga azayifasha izakira mu mahoro iramutakira mu mahoro ya amafaranga irayakeneye cyane irayakeneye kandi n'iyi match igomba kuba mu byukuri oya rayo dushyize twese reka tu
gitera iteka bayihereza match rwose match ni ibiryo ntabwo dushaka kubona umuntu arembera kandi nyamara uburyo bwari buhari kandi nani cyo bitwaye abakinyi b'ikipe ya Pierre bameze neza cyane avuye mu kirasa ka Federal Potter avuye mu CAF Champions League bafite n'imikino usko abakinyi ba Pierre bafite imikino myinshi mu maguru kwenza Rayon Sports sinzi impamvu bari gutinya bitinya ni bakine match babare urakoze cyane urakoze cyane